ni abantu bangahe bibeshya ku bikoresho by'ikoranabuhanga bakagura ibyo batashakaga kubera kutagira amakuru. Nyamara hari abahanga bafite aya makuru kandi bari hafi yacu. The Fixers. Aba baguha amakuru ajyanye n'igihe kuri technology n'imikoreshereze yayo. Icyo bigusaba cyonyine ni ugusura urubuga rwa YouTube The Fixers 250. Uko ni nako bitwa ku zindi mbuga nka Instagram, Facebook, TikTok. The Fixers 250. Hello everyone, welcome to The Fixers muri kumwe na Mudahogora. So guys, uyu munsi naje kubabwira ku byerekeranye n'imodoka ya hybrid. Ku bantu badukurikirana ku mbuga nkoranyambaga zacu, I think ko mwabibonye twakoze ikiganiro tuvuga kuri hybrid, ariko uyu munsi naje ngo dufatanye kubishyira mu bikorwa apana kubyumva mu magambo gusa. Ndabizi neza ko hari bamwe muri mwe mutarayicaramo, ntabwo twakwirengagiza ko hari n'abatarayibona. So ndashaka uyu munsi umuntu wese ufite amatsiko nyamumare, umuntu wese utarabona hybrid nimwereke, n'abadafite ubushobozi bwo kuyigura ndabifuriza yuko muzabona kandi nta gikuba cyacitse, mwizere muzayibona, nzanabasengera. So hano rero njye naje kuyibasobanurira no kubereka bimwe mu mikorere yayo, kugira ngo nuramuka ugiye kuyicaramo uzamenye ngo ese niki cyambwira ko nicaye muri hybrid kuko atari iyindi modoka. Nkwereka itandukaniro ryayo n'izindi modoka, kugira ngo nuramuka ugiye no kuyigura ko ufite ubushobozi n'uzabubona mu gihe kizaza azaba azi neza ngo ngiye ndayisobanukirwa gute, ndayimenya gute. Ntabwo bihagije gusa kuba ifite brand zazo inyuma, bashobora kuguhangika, you never know. So ndashaka kugusobanurira mbikwereke, nkwereke imikorere yayo, nkwereke uko ushobora kuyatsa, nkubwireho uko bigenda. So reka dufatanye kandi nizeye yuko muri budufashe mukagira, please mudufashe mujye mukora subscribe, share na comments kugira ngo mutwenkaraginge gukomeza kubereka ibiganiro byacu, tukubereka ibyo tuzi, tubasangize ku bumenyi dufite, kugira ngo mujye mukora ibintu muzi, mujye mugura ibintu muzi musobanukiwe, mwanabonyeho. So ndashaka rero mutwereke urukundo kuko natwe turabakunda. So dukomeze tubane, make sure yuko urebye ikiganiro kikarangira kugira ngo hatagira n'akagucika wazajya kugura bikagucanga. Murakoze, reka turaza kwinjiramo. Icyambere urabibona hano kuri hybrid aho bitandukaniye. Murabizi tugendana kontake mu ntoki, izindi modoka uragenda bigasaba gukanda kontake kugira ngo doors zibe open. So hano iyo ufite kontake wegereye imodoka yawe ifite mu ntoki, ukanda kuri iyi buto, imodoka igafungika. So turashaka twinjiremo tubereke hybrid iyo uyicanye aho bacanira. Hari n'abantu batarabona imodoka batazi ngo bayicanira, batarazinjiramo, ariko ubutaha kandi wenda vuba cyane mugiye kubona ubushobozi bwo kuzigura, muzajya no kwiga, turabafasha no kwigamo bike bike. So hano tugiye gucana imodoka yacu, murabibona ko yatse. So iyo yatse rero muri battery yacu, kubera ko nta muriro urimo, ntabwo ihita ihinda ako kanya, ariko iyo urimo ihita ihinda. So ariko iyo muri battery nta muriro urimo ntihita ihinda, twayakije ntabwo bisobanuye ko imodoka yacu n'ubundi tutatangira urugendo ngo tugende. Dushobora kugenda inaka nabyo ikagenda. So ubu ngubu murabyumva ko ise yaka vuba muri battery yacu already hari hamaze kujyamo umuriro. So urabona ko nyine ni imodoka nziza mu bigaragara, n'imbere hayo karasa neza, ni akamodoka k'abasirimu ujyamo ukumva ifiyeri, imeze neza kabisa, ugatwara wishimye, karanaryoshye. Shaka kubereka hano ni muri salo yayo, urabona mu bigaragara imodoka isa neza.
murabibona iyi ni salo yayo. So tumaze kubereka salo yayo kuyatsa, so tugiye kubereka no muri moteri yayo. Kambereke muri moteri yayo. So murabibona iyi ni moteri yayo. Nk'uko mubizi ku zindi modoka bisanzwe ubona moteri ku ruhande ukabona ntago biryoheye ijisho. So urabona ko iyi ngiyi moteri yayo ntago igaragara hejuru, ibiri munsi urabona ko ni gatoya karagaragara neza, kubera ko urabona niho bitandukaniye, ntago isa nk'izindi ziba ziri ku ruhande zibyimbye, ariko urabona ko ni gatoya kabisa, nta kajagari karimo. Aya ni amavuta yayo. So rero murabona imodoka yacu ni iyi ngiyi, everything twabiberetse. Ndibaza umuntu twabanye wadukurikiranye neza ntabwo bizamucanga umunsi yagiye kuyigura. Turabifuriza yuko umuntu wese ufite igitekerezo cyo kugura imodoka yaza kugura hybrid. Murabona ubwiza bwayo uko igaragara inyuma, ni ukugenda ahantu hose ugiye bakwakirana icyubahiro rwose, uba ugaragara neza. So ndabasaba rero mukomeze kudukurikirana, ndabashimira no mu bindi biganiro ko mujya mubana natwe, mukomeze kubana natwe, mukomeze kudushyigikira, muze muduteze imbere. Ntabwo ari ukuzisobanura gusa, turanazigurisha. Muze muduteze imbere kandi tuzakomeza tubagezeho n'ibindi byiza cyane. So turabakunda cyane, Imana ikomeze kubana namwe. Abadafite ubushobozi bwo kugura imodoka nabemera inkunga y'amasengesho kugira ngo namwe mugire ubwo bushobozi. Thank you so much. Tuzasubire mu bindi biganiro bikurikira. Murakoze. Umva ngufitiye amakuru meza cyane kandi ashimishije. Ngwino muri iFix Technology Limited maze tuguhe product zose za Apple waba ukeneye, harimo machine, telefone, amasaha n'ibindi byose. Uretse kubiguhera ku giciro cyiza, muri iFix tuzakugira inama nziza zo kubyitaho, kandi nibinahura n'ikibazo tuzagufasha byoroshye kubisana. N'ibindi bikoresho byose electronique ukeneye biri hanze y'igihugu tugufasha kubitumiza maze bikakugeraho mu buryo bworoshye. Ibijyanye na CCTV cameras ku mutekano wawe, aho ukorera cyangwa se aho utuye, ibi nabyo tuzabigukorera mu buryo bworoshye. Tugurisha imodoka ndetse tunagufasha kuba zakugeraho uri hose byihuse. Dusure kuri #iFix RA cyangwa se uduhamagare kuri izo telefone.